Yo, urabizi se, Niyori bari kumushakira impamvu yatuma agira i Kigali. Niyori Yves ari kumushakira impamvu yatuma bajyana. Ese guys, Niyori koko agiye kugwa mu mutego wa Yves? Ese koko Niyori yaba agiye kugwa mu gatego ka Yves? Guys, byaba bibabaje. Kandi ndagusaba, nibara bwa mbere ageze hano kuri VK Empire, ube wakora subscribe, ubundi tugomeze tugende mu zindi benshi tuza filime yacu Ibanga. Kandi ndagusaba, nibara bwa mbere uhageze, ube wihangana iminota 5 zonyine tuganire kuri filime yacu Ibanga. Niyori we bamugize akajiji, byarangiye. Niyori bamuhijaritse. Ese guys, Yves ibi bintu byose ari kubikorera urukundo rwa Nyambo? Guys, nimba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube waba umunyamuryango, ndetse niba ari umukunzi wa filime yacu Ibanga akaba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri VK Empire, ndagusaba kugira ngo ntuveho udatanze igitekerezo cyawe ukuntu yumva kuri filime yacu Ibanga. Niyori we ibyo byamurangiranye. Niyori ubu tuvugana yaguye mu gatego ka Yves. Niyori ubu tuvugana we na Nyambo batandukanye. Ese guys, Yves azungukira he? Ese Yves ibi bintu byari gukora murabona bizamuhira? Ese Nyambo azemera gukundana na Yves ku buryo bazarambana? Ese murabona Nyambo ibyo bintu yabikora kugira ngo abe yaha Yves umutima we? Guys, biragoye. Kandi niba uri umunyamuryango, urabizi ukuntu Nyambo akunda Niyori bya danger. Kandi twese tureba filime yacu Ibanga turabizi ukuntu Nyambo yemera Niyori. Ese Nyambo yazahemukira urukundo rwa Niyori? Ese guys, ko ibi byose Yves tubona biri inyuma, ese mubona Yves bizageraho agatsindira umutima wa Nyambo? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo watanga ibitekerezo byawe. Niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu yumva kuri filime yacu Ibanga. Yves we umugambi wagiye kuwugeraho. Niyori ari gushaka impamvu yuko yava impande ya nyina. Niyori ari gushaka impamvu yatuma ava impande ya Tereza. Ese guys, Niyori ibi bintu murabona bizamuhira? Ese Niyori murabona azahirirwa n'urugendo agiye kujyamo? Guys, biragoye, biragoye ko Niyori yazahirirwa n'urugendo rw'agiye kujyamo i Kigali. Yves we ashaka kumwicisha, birarangiye. Yves ubu tuvugana agiye kwicisha Niyori. Niyori ubu tuvugana bamutaye mu mujyi. Ese guys, Niyori kubona apfa kwizera umuntu uwo ari we wese abonye ngo ni inshuti ye, ese ubona inshuti ze atari zo zimuta mu maga? Ese ubona Yves we yafataga nk'inshuti ye, kandi tukaba tuzi ko Yves ari we mugambanyi mukuru ugambanira urukundo rwe na Nyambo? Ese kubona Niyori amwizeye kuri iyi nshuro, none akaba agiye kumujyana i Kigali, urabona Niyori arataha amahoro? Ese urabona Niyori arava i Kigali amahoro? Niyori ubu tuvugana yamaze gutakara muri Kigali, ariko ubu ngubu tuvugana Niyori yamaze kuba yaburira i Kigali. Ese Niyori muri kubona atishoye mu byago? Ese urabona Niyori atagiye mu byago birenze? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi nimba uri umukunzi w'Ibanga akariko bwa mbere wageze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi dukomeze tujyanane mu zindi benefits zose bari kukugezaho umunsi ku munsi. Guys, rero niba uri umunyamuryango wa Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ntugende udatanze ibitekerezo byawe ukuntu wiyumva. Ese guys, wowe kubona Nyambo ndetse na Tereza bizeye Yves ngo ajyane Niyori mu mujyi, ese natamugarura haraba iki? Ese Niyori natagarukana na Yves, Yves akari buva mu mujyi bwa mbere ari gutaha, ese murabona Yves azasobanura iki? Guys, biragoye ko Yves noneho ubu ngubu kuri iyi nshuro aracika ibibazo byagiye kwishiramo. Niyori nabura, Yves araba ari mu byago. Guys, rero nibura umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Murabizi ko buri kintu cyose tuba turi gukora ari mwebwe tuba turi gukorera. Rero niba uri umunyamuryango ukaba ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ntuhave udakoze subscribe, kandi ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu Ibanga, ndetse no kuri behind senseri yose ya filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari kuri njyewe. Kandi guys, ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe ukuntu wumva kuri filime yacu Ibanga. Ciao, kongere duhure kuri indi episode ikurikira ya filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane.